السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، إشيمني كوزو بكري الله سبحانه وتعالى أما هو نمي جشبي ساكاري كن هو محمد صلى الله عليه وسلم ونابي نبسانجران يندوبي نبزام كوري كيرا كجزا كمون سيمهروكا dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yatugira mu bagaragu be beza bazahabwa ingururano y'ijuru rye rya Firdaus. Allahumma amin. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, dukomeje n'isomo ryacu aho turimo kurebera hamwe amateka Ibrahim alayhi salatu wa salam. Ariko mu isomo ryacu ry'ubushize twavuze yuko Ibrahim alayhi salatu wa salam yavukiye mu gihugu cya Iraq mu mujyi witwa Babil. Uwo mujyi rero ukaba wari wiganjemo gusenga ibigirwamana, ari nayo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala yohereje Ibrahim kugira ngo abashe kuvana abantu be mu gusenga ibigirwamana aberekeze mu gusenga Allah subhanahu wa ta'ala. Tubona yuko nanone abantu ba Ibrahim bategeze bamwumva cyangwa ngo bamwemere, ahubwo bakomeza kumunaniza banamubwira bati ibingibi dukora kano kanya ni imico n'imigenzo y'abadata bacu ba kera, ari nayo mpamvu natwe dusenga ibigirwamana. Ibrahim alayhi salatu wasalam rero mu kubaha isomo ry'ubwenge ritarimo ibindi bintu cyangwa se ridakeneye ingufu, nuko yavuze yuko ari busenye nanone akanamenagura ibigirwamana byabo kugira ngo babone yuko ibyo basenga ntacyo ari cyo, nta n'icyo bishobora kuba byabafashamo icyo ari cyo cyose. Ibrahim alayhi salatu wasalam rero yasenye bya bigirwamana, biba ngombwa yuko abantu bamucira urubanza rwo kuba yakwikisha cyangwa bamwica hakoresheje umuriro, mbese agatwikwa n'umuriro. Niko rero gukusanya inkwi zitandukanye bamunaga mu muriro, ari naho twagarukiye aho Ibrahim alayhi salatu wasalam mu gihe yanazwe mu muriro yavugaga amagambo agira ati hasbunallahu wa ni'mal wakil, imana yanjye irampagije kandi nanone Allah subhanahu wa ta'ala niwe mwiza wo kwizerwa cyangwa inema ziri kuyiba abandi biringira bakanizera Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala twavuze yuko rero Ibrahim alayhi salatu wasalam n'umwe mu ntumwa eshanu z'ibikomerezwa nk'uko twabivuze muri aya zitandukanye. ariko nanone Ibrahim alayhi salatu wasalam huwa khalilullah, ni inshuti ya Allah subhanahu wa ta'ala, aho Allah subhanahu wa ta'ala bishimangira avuga ati wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah subhanahu wa ta'ala yagize Ibrahim yuko amubera inshuti nyanshuti cyangwa se inshuti nziza. Ibyo rero nyuma yuko Ibrahim alayhi salatu wasalam ari inshuti ya Allah subhanahu wa ta'ala nk'uko Allah wenyine abyivugira, imana ntiyari kwifuza yuko cyangwa ntiyari kureka kubona inshuti ye itwikwa n'umuriro. Ni nayo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala yahise yakira ubusabe bwa Ibrahim alayhi salatu wasalam, Allah yategeka umuriro kuba utatwika Ibrahim alayhi salatu wasalam nk'uko abivuga, aho avuga ati qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala tajika umuriro abwira ati ya naru kuni barda, yewe muriro ndagutegetse yuko ubu bukonje, wa salaman ndetse unatange amahoro uba amahoro kuri Ibrahim alayhi salatu wa salam. Abamenye matafsiri baratubwira bati iyo Allah subhanahu wa ta'ala arekera kuvuga ati cyangwa yari kuvuga gusa kuni bardan wa ubukonje kuri Ibrahim alayhi salatu wasalam, Ibrahim yari kuzava muri uriya muriro ari barafu cyangwa se afashe cyane cyangwa yari kwicwa n'uriya muriro bitewe n'ubukonje nk'uko Allah subhanahu wa ta'ala yabivuze kuni bardan, ariko Allah subhanahu wa ta'ala ntiyarekeyeho ngaho, ahubwo yongeye avuga ati wasalaman, ndetse nanone ube amahoro kuri Ibrahim alayhi salatu wasalam. Umuriro rero watwitse ibindi ibyo aribyo byose, utwika imigozi Ibrahim alayhi salatu wasalam yari azirikishijwe, uretse ko ntacyo wigeze ukora kuri Ibrahim kuko Allah subhanahu wa ta'ala idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, iyo ashatse ikintu agitegeka aho avuga ati ba, icyo kintu nacyo kikaba.
abamenye nanone batafsiri baratubwira bati Ibrahim alayhi salatu wassalam yamaze muri uwo muriro iminsi 40 umuriro ugurumana cyane ariko udafite ubushobozi n'ububasha bwo gutwika inshuti ya Allah subhanahu wa ta'ala ariyo Ibrahim alayhi salatu wassalam nyuma y'iminsi 40 rero umuriro umaze gushira ikundi ry'abantu ryongeye kugaruka kugira ngo ribashe kureba wa wundi waciriwe urubanza yuko atwikwa ese yaba yaramaze gushira cyangwa se ibye byaba bimeze bite aho rero haje abantu benshi cyane baza gushongera bareba koko niba Ibrahim yaramaze kubivu ahubwo batungurwa no kubona Ibrahim alayhi salatu wasalam yicaye ku ntebe rwose atuje arimo kwihanagura ivumbi ryatewe na zankwi ndetse na wa muriro bari bacanye kugira ngo bamutwike ariko Allah subhanahu wa ta'ala awumurokora muri ubwo buryo bw'igitangaza muri abo bantu rero baje gushungera no kureba uko Ibrahim alayhi salatu wasalam ava muri uwo muriro hari harimo intwa y'imana Lut alayhi salatu wasalam akaba ari nawe umwe cyangwa se uwa mbere wabanje kwemera Ibrahim alayhi salatu wasalam yemera ubutumwa bwe ndetse yemera n'ubuhanuzi bwe uretse ko nanone Lut alayhi salatu wasalam ntabwo yigeze asenga ibigirwamana ibi rero birashimangirwa n'amagambo Allah subhanahu wa ta'ala aho avuga ati fa amana lahu Lut rero Ibrahim Lut alayhi salatu wasalam yizera cyangwa se yemera ubutumwa bwa Ibrahim fa amana lahu Lut Lut yemera ubutumwa bwa Ibrahim alayhi salam aba umwe mu wemeye intumwa y'Imana Ibrahim alayhi salatu wasalam Ibrahim rero amaze kuva aho ngaho nta kindi yakoze uretse ko yagambiriye kuba yakwimuka mu mujyi akajya ahandi kugira ngo abashe kujya kure y'abandi bigomese kwa Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim aravuga ati wa qala inni muhajirun ila rabbi aravuga ati mu byukuri ngiye ngiye kwimuka ariko ngende aho Allah subhanahu wa ta'ala ashobora yanyobora inna rabbi ala siratin mustaqim kuko Allah subhanahu wa ta'ala iteka ayobora umuntu mu nzira nziza intashara al akhbar amakuru rero atangira gucicikana hirya no hino yuko hari umugabo wita intumwa hari umugabo uhanura uhamagarira abantu gusenga Allah subhanahu wa ta'ala bo batazi ahubwo akabuza abantu gusenga bya bindi bari bazi ari byo ibigirwamana amakuru rero akomeza gucicikana kugeza ubwo yageze ku mwami witwaga Namrud uwo mwami rero muri icyo gihe yari umwami nanone mubi umwami utari adilun nanone umwami yitaga yuko ari we imana aho yategekaga abantu bayo kuyisenga mu kimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala umwami rero amaze kumva ayo makuru y'uwo mugabo witwa Ibrahim niko kumutumaho abwira abantu beti fatuni bih ituni bi Ibrahim mumunzanire ahangaha Ibrahim kugira ngo mbashe kumva niba icyo avuga niba icyo abwiriza ni gute yigisha abantu ko hari imana mu gihe nanjye ubwanjye abantu bagomba kunsenga Allah subhanahu wa ta'ala rero aya mateka arayavuga mu buryo burambuye muri suratul baqara aho avuga ati alam tara ila alladhi hajja ibrahima fi rabbihi an ataahu allah almulk إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين الله رفقتي ألم ترى إلى الذي حاج إبراهيم في ربه إسه هرأم وجزوه هنا مكورو إسه وابوني hara makuru wakiriye ya wa mugabo alladhi haja ibrahim wa mugabo wajishaje impaka ibrahima fi rabbi ajisha impaka ibrahima kuri nyagasaniwe an ataahu allah almulk bite yuko allah subhanahu wa ta'ala yamuhaye ubwami cyangwa se ubutegetsi ese hara makuru y'umutegetsi yakugezeho uwo mutegetsi wajishaga ibrahim impaka kuri nyagasaniwe aho Ibrahim alayhi salatu wassalam yamubwiraga ati mu byukuri Allah subhanahu wa ta'ala niwe wica akanatanga ubuzima umugabo nawe aramubwira ati yona Namrud aravuga ati qala ana uhyi wa umit asubiza Ibrahim amubwira ati mu byukuri nanjye ndica nanjye ntanga ubuzima ni nayo mpamvu abantu bagomba kumusenga bitewe yuko ubwo bushobozi niba nyagasaniwe koko akazi ke ari ugutanga ubuzima no kubwambura nanjye nshobora gutanga ubuzima nanone nshobora kugambura niko Namrud yahamagaye imfungwa ebyiri
imfungwa zari zimaze gukatirwa al-i'dam zari zimaze gukatirwa igihano cyo kwicwa na Murud afata umwe muri abo bagabo babiri amukata umutwe arapfa ahitabwira Ibrahim ati ha ana aqtul kano kanya rero ubundishi afatana n'uwo mugabo wa kabiri wagombaga nawe kwicwa aramwira ati anta al-an hurun aramwira ati kano kanya wowe urarekuwe rwose igenge ahitabwira Ibrahim rero niba akazi kanya gasa niwawe ari ugutanga ubuzima no kugambura ha ana al-an uhyi wa umit nanje kano kanya rero ntanze ubuzima kandi nanone hari uwo nambuye ubuzima ubwo rero nanjye kuri izo mpamvu rero nanjye nkwiye gusengwa nk'imana nk'uko nawe uvuga yuko imana yawe ariko kazi ishoboye gusa Ibrahim alayhi salatu wassalam tahaddahu fi shay'in akhar Ibrahim rero aramucalenjinga mu kindi kintu cya kabiri aho yamubwiye ati qala fa inna allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib abira namuruz rero niba koko icyo kintu cyamere wagishoboye Allah subhanahu wa ta'ala avana izuba cyangwa se ya'ti bishamsi min al-mashriq Allah subhanahu wa ta'ala azana izuba arizana mu cyerekezo kiburasira bw'izuba bwacyo fa'ti biha min al-maghrib noneho wowe ku bushobozi bwawe n'ingufu zawe rivane hariya urijyane mu burengerazuba bwaryo niba Allah subhanahu wa ta'ala afite ubushobozi bwo kwerekeza izuba mu burasirazuba bwaryo mu gitondo ndetse Allah subhanahu wa ta'ala akarivana hariya akarijyana mu burengerazuba bwaryo mu gihe hijimye cyangwa se bwije nawe rero kuri ibyo ngibyo niba koko ushoboye fabuhita alladhi kafar akorwa n'isoni wa wundi wakanya Allah subhanahu wa ta'ala kandi nanone Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo ashobora kuyobora ba bandi nanone ubusanzwe bigometse banihuguje imitima yabo rero Ibrahim alayhi salatu wassalam amaze gutsinda urwo rubanza hagati ye n'umwami Namrud Ibrahim alayhi salatu wassalam yafashe umwanzuro wo kwimuka ava aho ngaho ajya mu kindi gihugu cya aricyo yavuyeho ngaho yerekeza mu mujyi witwa Haran cyangwa se yerekeza mu mujyi witwa Haran ni mu gihugu cya Syria Ibrahim rero avuye Iraq amaze kuva Iraq yerekeza Syria guhunga ba bandi bigometse ko Allah subhanahu wa ta'ala ariko nabo ntibyagarukiye aho ngaho amaze kugera muri uwo mujyi wa Haran cyangwa se mu gihugu cya Syria anatungurwa nanone no kubona abandi bantu batazi Allah subhanahu wa ta'ala bigomeka ko Allah subhanahu wa ta'ala basenge ibindi bitari Imana ahubwo atungurwa no kubona ko bo ubwabo bisengera inyenyeri cyangwa se Imana zabo kuri bo ni inyenyeri Ibrahim alayhi salatu wassalam istagharaba wa ta'ajjab yaratunguwe aranatangara cyane aribaza ati ni gute bano bantu kano kanya batazi nyagasani wabo ahubwo bakifashisha ibindi biremwa byaremwe na Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim alayhi salatu wassalam akomeza kuba muri ako gace muri abo bantu akayabwira Allah subhanahu wa ta'ala abaga abahamagayira ko Allah subhanahu wa ta'ala ababwira ati mureke ibyo musenga ibyo musenga ubwabyo ni ibiremwa kandi hari uwabiremye ariko rero abantu nabo ntago bashaka kumwumva kumvaga ko ari inkuru nshyashya ibaziyeho badasanzwe bazi abantu rero uko hari iminsi mikuru yabo nabo bagiraga ariko byakunda kugera mu masaha nimugoroba bitewe yuko niyo masaha z'amana zabo zagaragaraga ahubwo bajyaga kuzitakambira no kuzisaba ibintu bitandukanye Ibrahim alayhi salatu wassalam rero nawe umunsi umwe yifatanya nabo ariko si ukwifatanya nabo kugira ngo nawe abashe gusaba inyenyeri cyangwa gukora nk'ibyo bakora ahubwo yaragiye kugira ngo abigishe mu buryo busesuye cyangwa se abigishe binyuze mu nzira z'ibyo bigirwamana byabo bindi basengaga bitari Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim alayhi salatu wassalam rero amaze kugira aho batakambiraga bananasengeraga Ibrahim alayhi salam aravuga ati uyu munsi njyewe ntabwo ndi busenge izo nyenyeri ahubwo njyewe ndi busenge wa muwumbe munini cyane ugaragara cyane kurenza izo mana zanyu zindi aya magambo rero Ibrahim yavugaga yashakaga kuvuga umubumbe witwa Venus niwo mubumbe uri hafi cyane y'isi ni nawe mubumbe waka cyane kurenza indi mibumbe wirebeye mu kirere arabwira ati rero njyewe ntabwo ndi busenge inyenyeri zanyu ahubwo njyewe ndi busenge uwo mubumbe cyane yuko ari wo munini kandi nanone ari nawo utanga umucyo
kurenza izo mana zanyu zindi musenga. Ahangaha yashaka kubereka yuko niba mwarahisemo gusenga ibindi bigirwamana niyo mwarahisemo gusenga inyenyeri, inyenyeri ntoya ngiye kanukanye mpisemo gusenga ikindi ni kuri byo kugira ngo mbereke yuko byose ntacyo bimaze kandi nta n'icyo byabamarira. Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira muri Qur'an وكذلك نوري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين أكو نكوت كويرت إبراهيم عليه الصلاة والسلام وبقام يبقى الله سبحانه وتعالى تبني جيجي متيريري دستو ميريكا نبقى يبقى الله سبحانه وتعالى كويسي كوجرانغو بباشكو مكوميزا أكوميزا نكوجرا إيماني إشيكامي إبراهيم عليه الصلاة والسلام ريرو ومونسونغي أدمكو غانيرا نبا نهوبي أبابقي لاتيني كوشي مسينغا إنيانيري aramubwira bati izi nizo mana zacu. Ibrahima rero arambwira ati falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Umunsi umwe rero bari kumwe n'abantu be arimo kubaganiriza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ijoro rimaze kwira janna alayhi al-layl ra'a kawkaba batangiye kubona imibumbe itandukanye. Ibrahima rero arambwira ati hadha rabbi. Ibrahima abwira abantu be uyu niwe nyagasani wanjye bitewe yuko ashaka kubereka yuko umubumbe ni munini kurenza inyenyeri. Arabwira ati rero uyu mubumbe niyo mana yanjye kano kanya ngiye ngiye gusenga ikintu kinini cyane kurenza ibyanyu. Ariko ibi byose yavuga kugira ngo abakerense no kugira ngo abigishe babashe gukuramo amasomo mu magambo ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Falamma afal qala la uhibbu al-afilin. Umubumbe rero hamaze gucya imibumbe yose iratakara inyenyeri ziratakara aitabwira abantu be ana la uhibbu al-afilin. Mu byukuri ntago nkunda ibintu bishobora kuba byaza mu masaha make bikahita bigenda mu yandi masaha ibi rwose ntacyo byamarira. Ntago nshobora kuba nasenga ikintu kano kanya kiza mu gihe gitoya nyuma kikanagenda mu kindi gihe mu gihe nakwifuza kugisaba kidahari. Ese ninde wanyumva? Ese ninde wantabara? Rero kano kanya nubwo nahisemo kuba nakwifatanya namwe ariko nge nkasaba umubumbe ariko ndabona umwume nawo ntacyo wamarira bitewe yuko kano kanya ntawe uhari kandi Imana yanjye ihoraho. Niyo mpamvu rero ntakwifatanya namwe mu gusenga iyo muyumba. Undi munsi wa kabiri rero falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Abantu nabo bakomeza gusaba nk'uko byari bisanzwe ariko Ibrahim kuri uwo munsi ahitamo gusaba ukwezi, ahitamo kumva yuko ukwezi kuri we ariwo wamubera umuyoboro ndetse na nyagasani. Ariko byose bikora kugira ngo yigishe bariya abantu yuko kano kanya murasenga inyenyeri ariko mu kanya gato ziragenda. Ngiye mfite ubushobozi rero bwo gusenga ikindi muri byo ariko nanone nzi neza yuko ibyo ngibyo kano kanya nta kamaro bimfitiye kuko ni ibiremwa kandi na kano kanya cyangwa mu gihe kiri imbere nabyo biraza kuvaho ariko nyagasani wanjye ntabwo agenda. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Umunsi wa kabiri rero abonye ukwezi kumurika cyane abwira abantu be rwose aho kugira ngo musenge inyenyeri nimuze dusenge ukwezi kuko kuragaragara cyane kuramurika cyane. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Ukwezi rero nako hamaze gucya kumaze gutakara kumaze kuvaho no kugenda aravuga atabwira abantu be la in lam yahdini rabbi mumenya yuko iyo Allah subhanahu wa ta'ala atanyobora njyewe ngo nshyire ku murongo mwiza la akunanna min alqawmi ad-dallin nagomba kuba ndi umwe mu bantu bayobye abantu bashobora gusenga ikintu bazi neza yuko nyuma y'igihe gito icyo kintu nta gaciro nta n'umwanya kiri bube kuba gifite ahubwo abantu bakanangira gukomeza gusenga ibintu bazi neza yuko mu gihe gitoya kiri buze kuvaho. Abwira abantu rero iyo Imana itari kunyobora ngo nyimenye ngo nyisenge yonyine ndetse gusenga ibingibi nkamwe nanjye nari kuba umwe mu bantu bayobye. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Hake rero izuba riraka cyane Ibrahim nawe yongera kubwira abantu be hadha rabbi. Iri zuba rero niyo nagasanye wanjye niyo mana yanjye nicyo nkwiye gusenga. Hadha akbar kuko iri zuba ryo ni rinini kurenza bya bindi byose twavugaga mu minsi yashize. Falamma afalat izuba naryo amasaha yaryo cyangwa se igihe cyacyo kimaze kurangira qala inni bari'um mimma tushrikun. Abwira abantu be rero mu byukuri bantu banjye reka mbabwize ukuri njyewe nishyize kure n'ibi byose musenga n'ibi byose mubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala. Inni wajjahtu wajhiya للذي فطر السماوات والأرض حنيفا
wama ana mina almushrikin ibrahim alayhi salatu wasalam rero abwira abantu be reka kano kanya mbabwire igihagararo cyanje mbabwire aho mperereye mbabwire uwo nsenga arababwira ati inni wajjahtu wajhiya mu byukuri njyewe nerekeje uburanga bwanje inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard nerekeje uburanga bwanje kuri wa wundi waremye amajuru ndetse n'isi hanifa nibombaritse kuri we cyane wama ana min al-mushrikin kandi mumenye yuko njyewe ntabwo ndi kumwe namwe mwebwe musenga ibindi bitari Allah subhanahu wa ta'ala mukirengagiza yuko Allah subhanahu wa ta'ala ari we waremye ibyo byose amaze rero kugaragariza abantu igihagararo cyabo abantu ba igihagararo cyo kuri bo n'igihagararo cyo ku mana ye ahabwira ati njyewe nsenga Allah subhanahu wa ta'ala abantu baramubwira bati ahubwo nutangira kudasenga ibyo dusenga uramenye yuko uzagerwaho n'imivumo y'ibi bigirwamana byacu cyangwa se uzahura n'ibibazo bikomeye kuri izi mana zacu we kano kanya udashobora kubaha abantu baramubwira ati qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan ibrahim arabwira ati ese murakeka yuko kano kana mwangishi impaka kano kanya mwantera ubwoba kuri ibyo bintu ko hari imyaka cyangwa se hari ibyago nshobora kuba nahura nacyo mukantera ubwoba ku mana yanjye kandi Allah subhanahu wa ta'ala ari we wanyoboye wala akhafu ma tushrikuna bihi wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a kana none mmenye ko ntacyo nta n'ikintu na kimwe ntinya muri bya bindi mbangikanya imana nabyo uretse yuko nta kishobora kunayimwe kuba cyambaho uretse bimwe Allah subhanahu wa ta'ala yashase usi rabbi kulli shay'in ilma Allah subhanahu wa ta'ala niwe wiganje nufite ubumenyi bwa buri kimwe cyose afala tatadhakkarun kuki mutazirikana kuki mutibuka yuko Allah subhanahu wa ta'ala arinze ibi byose muntega numbwira muti nzagerwaho n'imyaka nzagerwaho n'ibibazo n'imivume bitewe nuko ntifatanye namwe mu masengesho Ibrahim alayhi salatu wassalam arakomeza avuga ati wa kayfa akhafu ma ashraktum ese ni gute nshobora kuba natinya iyo mivumo y'ibyo bintu mubangikanya nabyo Allah subhanahu wa ta'ala wala takhafuna annakum ashraktum billah arikum mwebwe ubwanyu ntimutinye yuko mubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala ma lam yunazzil bihi sultana kani muzi neza yuko ibyo ngibyo mubangikanya nabyo Allah subhanahu wa ta'ala ntacyo bishobora kuba byabagezaho bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala izi rero ni ingendo Ibrahim alayhi salatu wasalam yakoraga hirya no hino mu bihugu bitandukanye mu bice bitandukanye abwira abantu kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala urese yuko abantu ntago bamwumvaga Ibrahim rero amaze kwicara aho ngaho Haran cyangwa se mu gihugu cya Syria ahamagayira abantu kugana Allah subhanahu wa ta'ala abona abantu rwose abenshi muri bo ntibamwumva abenshi muri bo ntibamukurikirana yafashe umwanzuro wo kwimuka nanone ava Haran muri Syria yerekeza mu Misiri uko rero niko umuntu wa da'wa nanone agomba kubaho umuntu wa da'wa ntagomba kwicara ahantu hamwe ntagomba kumva yuko hano byanze ngo birarangiye fa arullahi wasi'a isi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ngari ushobora kujya ahantu hose wigisha Allah subhanahu wa ta'ala wenda muri benshi hashobora kuvamo bamwe bashobora kumvira abategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim alayhi salatu wasalam rero afata inzira yerekeza mu gihugu cya Misiri amaze kujya rero mu gihugu cya Misiri hacicikana makuru nanone yuko hari umugabo winjiye mu gihugu ariko yazanye n'umugore mwiza Ibrahim alayhi salatu wassalam aho ngaho wavugwaga ni Sara umugore wa Ibrahim alayhi salatu wassalam umwami rero amaze kumva makuru yuko hari uwinjiye kandi hari umugore mwiza nanone winjiye mu gihugu biteye yuko uwo mugabo cyangwa se uwo mwami Malik Masr umwami wa Misiri cyangwa se abo dukunze kwitwa kwita Firaun kuko abami bose bayoboye Masri mu gihe cyo hambere bitwaga Firaun uwo mugabo rero kana shahwani yari umugabo ugira irari cyane yifuza cyane ukunda abagore cyane ku buryo iyo yumvaga bavuga bati hari umugore kana kayinjiye mwiza yahita avuga bati ituni biha mumunzanire kuko uwo nguwo nuwanje rero amakuru amaze kugera ku mwami umwami yaravuze ati mugende munzanire uriya mugore ariko baramubwira bati uwo mugore ntago winjiye wenyine hari umugabo nanone wazanye nawe arabwira bati mugende mumubaze niba koko uriya mugabo ari uwe naramuka babwiye ko uriya mugabo ari uwe
faqtuluhu watuni biha, muzice uwo mugabo munzanire umugore. Ariko nanone mugiye muzumva yuko uriya mugabo winjiranye nawe atari umugabo we, muzanzanire umugabo we umugore, ndetse umugabo mumumbikire ku ruhande. Abantu amakuru rero agera kuri Ibrahim alayhi salatu wasalam. Izo ngabo rero z'umwami zimaze kugera hariya, zifata Sara zimujyana ku ruhande, ziramubaza ziti man anti wa man huwa, ziramubaza ati wowe uri nde se n'uri ya mugabo n'iki kuri wowe. Ibrahim alayhi salatu wasalam bitewe yuko yari amaze guhabwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, abwira Sara in sa'aluki man ana fakul ana akhuk, niba kubaza ngo ngewe n'iki kuri wowe, ubwire ko ndi musaza wawe, nanjye nibambaza ndababwira yuko uri mushiki wanjye. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, umuntu uri shahwani, umuntu ugira irari, ukunda igitsina gore, ntiyumva yumubwiye kantu ku gitsina gore rwose, aratakara atakaza ubwenge bitewe yuko abageze aho yishimira. Ari nayo mpamvu rero umusizi umwe w'umwara we yaravuze ati laqad analtuka udhunan ghayra wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samamin, aravuga ati shobora kuba naguha amatwi ghayru wa'iya, amatwi atari adashishoza, shobora kuba nakureba nkaguha amatwi adashishoza, farubba mustami'in walqalbu fi samamin, ukagira ngo ndimo kumva kandi umutima bwawo uri mu kizima, umutima utumva, shobora kukureba tukaganira wumva ko turi kumwe, wumva ko tuganira duhuje, ariko umutima alqalbu fi samamin, umutima wumva ukaba utari kumwe nawe. Ni nako uwo mugabo rero yari ameze mu gihe yumvishije yuko Sara umugore mwiza yinjiye mu gihugu. Sara rero amaze kugezwa hariya, umwami yifuje kumukorakora, arada an yataharash, umugabo cyangwa umwami yifuje kumukorakora ndetse no gukora ibintu bijirijwe, kumukoresha ibintu bitemewe, ibintu bibi, niko Allah subhanahu wa ta'ala yakizaga cyangwa yarukuraga Sara, aho uko umugabo yifuza kumwegera uriya mugabo yarakwamaga, ntabwo yashoboraga kuba yamushyikira. Farawuna akambwira ati cyangwa se umwami wa Misiri akambwira ati fuki nkura muri ibi bintu, ni nkura muri ibihe ndimo. Sara akambaza ati ese rwose nimara kugusabira kwa Allah agatuma ubasha gukora movement, ubasha gukora ukava muri ubwo buzima urimo kano kanya, ese urongera kunkoraho? Umwami akambwira ati oya, akamusabira umwami agasubira mu buzima bwe busanzwe. Ariko yamara kubusubiramo akumva nanone yifuje kumukoraho, agatangira kumwegera ashaka kumukoraho, nanone umubiri ugakwama ntukore movement iyo ariyo yose inshuro zitandukanye, kugeza umwami avuga ati mumunsorera ahangaha liannaha shaytanan, umwanzaniye rwose laqad ji'tumuni bi shaytanin wa laysa insan, mu byukuri mwanzaniye ishitani ntabwo ari umuntu. Abantu barambwira bati uyu muntu rero impamvu byose birimo kubaho liannaha insanan tayyiban, nuko ari umugaragu wa Allah subhanahu wa ta'ala mwiza, ni umugaragu wa Allah subhanahu wa ta'ala w'amasengesho, bitewe n'amakuru tumaze kumva amuvugwaho. Umwami rero aravuga ati bitewe yuko bakuvuze amakuru meza ukaba uri umuntu w'Imana, nanjye nkaba nagerageje ibishoboka byose kugira ngo mbashe kuba nakwegera, ariko bikanga byagaragaje yuko uri umuntu ukomeye, bityo rero nguhaye impano nyinshi zitandukanye, ndetse nguhaye n'umuja cyangwa se umukobwa uzajya ugufasha mu mirimo yawe ya buri munsi, muzagende mwibereho mu buzima bwanyu. Uwo mukobwa rero cyangwa se uwo mukobwa umwami yahaye Sara tuzamuganiraho nawe mu masomo yacu akurikira. Nanone tuzareba nyuma yuko hamaze kubaho icyo kintu hagati ya Malik Masr umwami wa Misiri ndetse na Sara, nyuma yuko amaze kugerageza inshuro nyinshi zitandukanye kugira ngo abashe kuba yafata cyangwa se kuba yakorakora Sara bikanga, ese niki cyabaye? Ese Ibrahim alayhi salatu wasalam aho ngaho yakoraga iki? Ese mu Misiri bahamaze igihe kingana iki? Ese bakomeje kubaho ngaho cyangwa bashatse ikindi cyerekezo? Ibi byose rero tuzabiganiraho mu masomo yacu akurikira. Tubasabira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira twese mu magaragu be, bumva byinshi bagakuramo bike by'ingirakamaro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.